mbere na mbere nshimishwe na bagenzi bacu bahagaze imbere yacu mbone nkubone batugura uko mbamereye uriya mugore nari ufite ubwoba kandi utubwira ati wenda umubano yabanje kwa gahunda keya ariko yatubwiye ko igenda nta kibazo najyaga nganira n'abantu nanjye nari nzi ko ari ugukoma nkurikije n'akantu bakoraho aho bihuriye no gukoma ariko ndabyiboneye mbona biranshimishije kuko ijya kurishihera ku rugo ubu ndahera mu rugo rwanjye nanjye ngukunda umugore wawe nuko wajya muri gahunda uri umugabo.